Imana iduhaye kuba imbere y'Imana kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Paye kaze abantu bose bashobora kuzadukurikirana bumva ijambo ry'Imana. Paye kaze Imana ibahe umugisha. Ndabizi ko abantu bafite amateraniro bateranira mu mago, ababishoboye nabo hari abantu batita ku bintu, kandi Imana yaraduhaye umwanya wo kusabana nayo. Abo rero bateraniye imbere y'Imana, bahaye kaze umwanya muri buze gukurikirana. Imana ibahe umugisha. Reka rero tubanze dusenge mbere yo gutangira. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye w'iki gitondo cyiza uduhaye. Dushimiye ko ukomeje kuturinda no kuturagira no kutwitaho. Ndabizi ko hariho abantu bababaye buzuye agahinda n'umubabaro, hariho abantu babuze ababo, hariho babuze inshuti n'abavandimwe, yewe no muri ibi bihe bikomeye bigoye hariho abashonje rwose pe. Imana niwe Imana y'ihumure, niwe uzihumuriza, niwe uhaye babona. Hariho abatababona n'abakomeye n'abategetsi n'abatware, ariko wowe kurababona. Kandi ndibuka ko ijambo ry'Imana rivuga ngo kuzugaburira mu nyoni zo mu kirere wananirwa kugaburira abantu kandi bagushima. Kandi nkamenya ko wagaburiye abanyesere mu butayu imyaka 40 bahaye barya badahinga badafite umurima, kandi ndabyizera ndanabyemera ko wakoze Imana. Nanone abo bantu bose bari muri ako gahinda, muri ako kababaro, mu bwoba bwo gutinya icyorezo, n'abandi inzara imereye nabi, n'abandi ubundi buzima budasanzwe n'ibindi bibazo bitandukanye, iki gitondo ndabasabira ngo basange mu izina rya Yesu Kristo wari uri mu ijuru, niwe mukiza n'umutabazi wacu. Reka rero iri jambo tugiye kuganira rigira icyo rifasha kubaryumva, kandi rigira n'icyo rihindura abantu baritekerezeho, kandi umuntu wese yisuzume. Bwa Kristo Yesu dusenze, amen. Reka rero dusome ijambo ry'Imana riri mu Kubara, mu gitabo cyo Kubara ibice 14 n'umurongo wa 24. Kubara 14:24. Hanyuma turaza kandi gusoma urwandiko Pawulo yandikiye ab'Ifilipi ibice 2 n'umurongo wa 5. Reka dusome rero Kubara 14:24. Haravuga ngo keretse umugaragu wanje Kalebu, kuko yari afite undi mutima agakurikira uko muyobora muri byose, nzamujyana mu gihugu yagiyemo cyangwa se yagezemo cyangwa se yatase, urubyaro rwe uzakigira gakondo. Uje gusigara ku ijambo rivuga ngo kuko yari afite undi mutima, niryo jambo turi buze kugarukaho. Reka rero dusomaho urwandiko Pawulo yandikiye ab'Ifilipi ibice 2 n'umurongo wa 5. Haravuga ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Mu zindi za Bibiliya haravuga ngo mugire, ngo yamitekereze cyangwa se mu mutekereze ngo kuko Kristo yatekerezaga. Turacyakomeje na rya jambo rivuga ngo gutekereza ku Mana, gutekereza ku Mana. Muraza kwihangana kuki iri jambo rigenda rigaruka, kuki ryaremereye mu mutima wanjye, kuki nabitekerejeho. Ngira ngo twaravuze ko umuntu agizwe no gutekereza. Umuntu nta ruti ibitekerezo, umuntu angana nuko atekereza, kandi umuntu asa nuko atekereza, kandi ibyo umuntu akunda nibyo azatekereza. Ntawe uzi utekereza ibyo adakunda, keretse wenda ariko kandi situation yose tugeramo nizi duhesha uburyo gutekereza. Narababwiye ngo ukunda gusoma ijambo ry'Imana atekereza ku ijambo ry'Imana, ukunda gusenga atekereza ku byo gusenga, ukunda kuririmba atekereza ku byo kuririmba, ukunda kuramya atekereza ku byo kuramya. Ni ukuvuga ngo umuntu asa n'ibyo atekereza. Hanyuma ndaza kwishingikiriza ku gitabo cya Rick Warren, ibintu yagiye avuga nibyo tugenda tugaruka ku bijyanye no gutekereza. Gukorera Imana bihera mu gutekereza, gukorera isi ya none bihera mu gutekereza. Buriya iyo umuntu yiza agasoza amashuri, iyo adatekereje gukora nta buryo ashobora gukora, ariko kugira ngo akore akazi no kubashaka biva mu bitekerezo. Ubundi nasanze nabyo no gukorera Satani, buriya abantu bakorera Satani barabitekereza, si ibintu biza gusabira bibaho. Kandi aranababwiye ujya gusambana abanza kubitekereza, ujya kwiba abanza gutekereza, ujya kubesha aratekereza. Ni ukuvuga ko ikintu cyose kiva mu gutekereza. Uyu munsi turaganira ijambo rivuga ngo gutekereza nk'umugaragu w'Imana, gutekereza nk'umugaragu w'Imana. Ese abagaragu b'Imana batekereza gute?
niki batekereza, niki batandukaniyeho n'abandi muri ubwo buryo bwo gutekereza. Ni ukuvuga ngo iyo tuvuze ngo umugaragu w'Imana ategerezwa gutandukana n'abandi bantu. Ndaza kubereka rero mu ijambo ry'Imana uko ijambo ry'Imana ribivuga. Ariko Rick Warren hari ijambo yaravuze ngo Imana iteka ireba ikidutera gukora ibyo dukora kuruta ibyo dukora ubwabyo. Imana ireba ibidutera gukora ibyo dukora kuruta ibyo twakoze. Ni ukuvuga ngo umuntu arashobora gutwara umwanya munini wo gusenga, agatwara umwanya akaja muri jene. Imana ndiyita kuri uwo mwanya, ariko yita ku cyaguteye gutwara uwo mwanya wo gusenga. Imana ntireba umwanya utwara wo gusoma ijambo ry'Imana, oya. Imana ireba ikigutera gusoma iryo jambo ry'Imana. Imana tiyita ku mwanya utwara wo kuramya Imana no kuyihimbaza. Imana yita ku kigutera kugira gute kuramya Imana no kuyihimbaza. Ubundi abantu benshi baribesha bakibesha bakavuga ngo bati ngewe ndi imbere y'Imana umwanya munini. Yego ni byiza, ariko sikigutera kumara uwo mwanya ni giki? Nicyo kiremereye, nicyo gikomeye, nicyo Imana yitaho. Nicyo gituma Rick Warren yavuze ijambo rikomeye riranezeza cyane. Imana iteka ireba ikidutera gukora ibyo dukora kuruta ibyo twakoze ubwabyo. Urashobora gukora ibintu byinshi, urashobora kugira amasengesho menshi, urashobora kugira amajene menshi, urashobora gusoma Bibiliya cyane, ariko Imana yireba ikigutera gukora ibyo, kandi ibyo biva mu bitekerezo. Ikidutera gukora ibintu kiva mu bitekerezo. Nicyo gituma rero dutekereze nk'abagaragu b'iki b'Imana, dutekereze nk'abagaragu b'iki b'Imana. Hanyuma Rick Warren yaravuze ngo umutima w'abagaragu nyakuri ugengwa n'ibitekerezo bitanu. Umutima w'abagaragu b'Imana ugengwa n'ibitekerezo bitanu gusa. Ikizokubwira umutima w'umugaragu w'Imana azatekereza ibitekerezo bye bigengwa n'ibintu bitanu. Ariko birashoboka ko nibuze kuvuga kimwe gusa, ariko tuzakomeza n'ibindi dukomeza. Ariko uyu munsi ndavuga kimwe. Icya mbere rero aravuga ngo abagaragu batekereza nk'ibisonga aho kwifata nk'abanyiri ibintu. Abagaragu icya mbere ngo abagaragu batekereza nk'ibisonga, ariko ndibaza batekereza nk'abanyiri ibintu. Ndaza gusobanura iki kintu cyanejeje cyane kandi muraza gutangara namwe. Aho umuntu ashobora gutekereza akiyitirira ibintu bitari ibye kandi ari igisonga. Ubundi igisonga, nasomye igitabo cyacu muri Bibiliya y'Igiswahili, haravuga ngo ni msimamizi, mtu ambaye anasimamia vitu fulani. Ni umuntu uba wahawe ikintu runaka, agahabwa kampani, akavuga ati undebere ibi bintu. Ni umuntu ushobora guhabwa amasho y'inka, akavuga ati uzoyaragira ariko nyirayo yabareho. Ni umuntu ushobora guhabwa n'umuryango, umuntu akavuga ati umbere gutya. Icyo turaza kukigarukaho nacyo tunavuga. Ariko ikindi cya kabiri haravuga ngo, icya kabiri kiravuga ngo abagaragu bahora batekereza umurimo bashinzwe batitaye ku byo abandi bakora. Icya gatatu, abagaragu batekereza ku bandi kuruta uko bitekerezaho. Icya kane, abagaragu bashingira agaciro kabo kuri Kristo. Icya gatanu, abagaragu banezererwa gukorera Imana, ntibabibone nk'akazi. Nibyo tuzaza kuganira mu minsi izakomeza, ariko uyu munsi wa none reka tuganire iki kivuga gute? Kivuga ngo abagaragu batekereza nk'ibisonga, ariko ntibatekereza nk'abanyiri ibintu. Ndaza kubereka iri jambo muratangara. Nagiye gusoma muri Bibiliya nsanga Yosefu yabaye igisonga ahantu hatatu. Yabaye igisonga kwa Potifari, abigisonga muri prison, abigisonga kandi agarutse kwa Farawo. Dusomye Bibiliya itangiriro ibice 39 n'umurongo wa 3 kugera ku murongo wa 4, haravuga ngo shebuja abona yuko Uwiteka ari kumwe nawe. Yosefu amugiriraho umugisha, aba ari we akorera ubwe, amugira igisonga cy'urugo rwe rwose. Cy'urugo rwe rwose ngo n'ibyo atunze byose agirwa igisonga. Ni ukuvuga icyo mashaka kuvuga ko ndavuga gutekereza nk'abagaragu b'Imana. Ikintu cya mbere umugaragu w'Imana kimuranga ibitekerezo bye ni ugutekereza nk'igisonga, ntatekereze nka nyiri ibintu. Ndaza gusoma kuri iri jambo mutangana. Yosefu
kwa Potifari ikintu cyatumye adakora icyaha, igituma atakoze icyaha nuko yabwiye Potifari, muka Potifari aramubwira ati databuja yaneguriye ibintu byose, ndi igisonga, ndi umusimamizi, ndi umuntu uhagarariye ibintu, ariko hariho ikintu yanimye, ntiyambwiye ko wewe uruwe gusa. Umva uko igisonga kiza gitekereza. Igisonga ndiciyitirira ibintu bitari ibyacu. Ndaza kubereka uburyo abantu muri iki gihe abantu biyitirira ibitari ibyabo. Yewe ubwenge dufite si ubwacu n'ubw'Imana, amaboko dufite si ayacu n'ay'Imana, ingingo dufite si izacu n'iz'Imana, imitima dufite si yacu n'iy'Imana, umubiri wacu si uwacu n'uw'Imana. Nicyo gituma tudashobora kuwutegeka uko dushaka, kubera iki turi ibisonga. Ubwo turi ibisonga hariho nyirabyo ubikontorora, iyo tubikoresheje nabi ejo tuzabibazwa. Icya kabiri, Yosefu yabaye igisonga muri prison w'Itangiriro 39 n'umurongo wa 22. Haravuga ngo uwo murinzi arindisha Yosefu imbohe zose zari muri iyo nzu y'imbohe, ibyo bakoreragamo byose niwe wabikoreshaga. Yosefu yagizwe kandi igisonga ageze muri prison, ariko kubera iki? Yari umugaragu w'iki? W'Imana. Yatekerezaga nk'umugaragu w'Imana. Umugaragu w'Imana azatekereza iki? Atekereza ku Mana gusa, ubuzima bwe bwose azatekereza ku Mana. Umugaragu w'Imana, umuntu utekereza k'umugaragu w'Imana, abatekereza kuki? Abatekereza ku Mana. Wibuke kandi ibice aha gatatu, ibice Itangiriro 41 n'umurongo wa 40, haravuga ngo uwo ni Farawo nguhaye gutwara urugo rwanje, kandi abantu banje bose bazumvire ico utegetse, ku ntebe yanje y'ubwami yonyine nzagusumba. Ni ukuvuga ko Yosefu yongeye kandi kuba igisonga, ariko yabaye igisonga kubera iki? Imyitwarire, gutekereza nk'umugaragu w'Imana biduhesha gutekereza k'ibisonga, tugatekereza ntidutekereze nk'aho ibintu ari byacu. Ya ibintu bifite nyirabyo, ibintu bifite nyirabyo. Reka turi nk'abasoma Abakorinto ba mbere igice cya 4 n'umurongo wa 1. Abakorinto ba mbere, rwandiko Paulo yandika Abakorinto ba mbere igice cya 4 n'umurongo wa 1. Haravuga ngo nuko rero abantu banje badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo. Nuko rero abantu baje badutekereza yuko turi abakozi ba Kristo, n'ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana, n'ibisonga byeguriwe ubwiru bw'Imana. Paulo yandikira Abakorinto. Imana ihabwa icubahiro ko turaganira kubiki? Gutekereza k'umugaragu w'Imana. Umugaragu w'Imana burya azatekereza ni gute? Ngo atekereza nk'igisonga, ntazatekereza nka nyiri ibintu, ariko atekereza kandi atekereza nk'igisonga. Hanyuma hariho ijambo ryanejeje, mbese ubutunzi Imana yabubikije ubukoresha ute? Reka tugaruke kuri iki kintu nacyo turi buze kugarukaho cyane. Ubutunzi Imana yaguhaye ubukoresha gute? Erega uri igisonga, erega nturi nyiri butunzi. Oya, ubutunzi ndaza kubereka ibyanditswe byera ni ukuri kw'ijambo ry'Imana. Murasanga ko ibyo dufite atari byacu. Ibyo dufite, ibyo dutunze, ibyo dushakisha mu maboko yacu, mu bwenge bwacu, si ibyacu pe. Kubera iki? Turi ibisonga ngo turabikijwe. Hariho nyirabyo, hariho shefu. Hari igihe turimo kwiyita ibitari byo, twiyita ibitari byo. Umva rero ngubwire, Luka 16 n'umurongo wa 13 haravuga ngo ntawakorera abami babiri, kuko abasha kwanga umwe agakunda undi, cyangwa yaguma kuri umwe agasuzugura undi. Timubasha gukorera Imana n'ubutunzi. Tubasha gukorera Imana niki? N'ubutunzi. Ibyo ni ibintu bibiri bihamanye, bidahuye. Ndaza kubisobanuza mu ijambo ry'Imana, mbabwire n'uburyo rikibwarine yavuze ibintu bitangaje. Turi ibisonga, ubutunzi dufite turi ibisonga, ariko nyiri ubutunzi arahari. Kubera iki? Ni ubuduha. Bibiliya iraza kubivuga, muraza gutangara. Rikibwarine yavuze ijambo, aravuga ngo kuberaho gukorera Imana no kuberaho kugwiza umutungo ni intego ebyiri zitandukanye. Kuberaho gukorera Imana no kuberaho ushakisha uburyo bwiza ubutunzi ni intego ebyiri zitandukanye zidashobora guhura. Nimba ubayeho ushaka kugwiza umutungo, biragoye gushakisha ubutunzi, biragoye gukorera Imana. Mu Kiswahili cyo haravuga ngo hawezi kutumikia wa Bwana wawili.
niho handi wonyine Bibiliya ivuga yita amafaranga irayita ngo ni umwami. Tiwakorera abami babiri, ni ukuvuga ngo gukorera Imana ni umwami, amafaranga ni umwami. Kubera iki bita amafaranga ko ari umwami? Ni ukuvuga ngo iyo umuntu yagwishije ubutunzi nibwo bumutwara, nibwo bumuyobora, nibwo bumwereka buw'icyerekezo, nibwo atekerezaho. Reka mvuge iri jambo. Noneho rero muri bibiri ikibazo ni iki ushobora kukubaza: ese muri izi zombi urahitamo iyihe cyangwa wahisemo iyihe? Gukorera Imana no kugwiza ubutunzi, niki wahisemo? Niki wahisemo? Kugira ngo noneho witwe iki? Umugaragu w'iki? W'Imana. Hano reka nkwibutse ikintu kimwe Rick Warren yavuze. Yaravuze ngo kwibutse ko igihe cyose ufite n'Imana, igihe cyose dufite hano ku isi n'Imana, isi kirunamanwa. Reka ngaruke kuri iri jambo. Hariho indirimbo imwe bari mu kuririmba baririmbye bakavuga ngo ibibazo byose twibaza mu mitima ngo Imana ibifitiye igisubizo. Ni ukuri, isi yose kirunamanwa, isi yose iricaye kiratekereza. Abategetsi ko baratekereza, abanyabwenge ko baratekereza, abatwari ko baratekereza, abadokiteri ko baratekereza, ko baribaza ngo isi bifite ayahe maherezo. Umva, hari ahantu hari igisubizo, ni hamwe gusa, ni ku Mana. Imana ifite igisubizo kiri. Hari umwanditsi wanditse aravuga ngo ibihe ntacyo biza bitwara ku Mana, ibihe ntacyo bitwaye Imana, ibihe ntibiza bikora ku Mana, ibihe ntibihindura amateka y'Imana, ibihe ntibiza bitinyisha Imana. Nicyo gituma Imana ifite imbaraga kuri buri kintu cyose. Ibyo abantu badafite ibisubizo, Imana ibifite ibisubizo. Ariko hari icyo dusabwa, turasabwa gutekereza nk'abagaragu b'Imana. Abantu iyo bari bazi ngo ubu bwenge bafite n'ibi bakora si ibyabo, ni ibisonga, n'ibyo bahawe gusa ngo bajere, ariko hariho nyirabyo. Iyo dutekereje gutyo rero, nicyo gihe Imana izigira gute? Nicyo gihe Imana izidufasha. Rick Warren aravuga ngo umwanya dufite wose ni uw'Imana, umwuka duhumeka wose ni uw'Imana. Imana ishaka ko tuyiyegurira burundu. Imana izishaka ko tuyiyegurira burundu. Imana ntizishaka ngo tuyiyegurire none ngo wumve kuri uw'Imana, ngo wumve ko ukorera Imana none ngo ejo bive mpoya. Imana ishaka ko tuyiyegurira iki? Burundu, burundu. Hano hari irindi jambo yavuze, Rick Warren yaravuze ati iyo Yesu ari umwami wawe amafaranga aragukorera. Iyo Yesu ari umwami wawe amafaranga aragukorera. Ngo ariko iyo amafaranga ari umwami wawe aravuga ngo aragukoresha, uhinduka umugaragu wawe. Imana ihabwa icyubahiro. Iyo Yesu ari umwami, iyo Imana idutegetse, iyo Imana ituyoboye, ni ukuvuga ngo amafaranga aradukorera, niyo adukorera. Ariko iyo amafaranga ari umwami wawe, niyo agira gute? Niyo agukorera. Ni ukwibaza, ese umwami wawe ninde? Ni amafaranga cyangwa se ni Yesu? Niba ari Yesu, amafaranga azagukorera, amafaranga ntazagukoresha. Kugira ngo ubutunzi bwawe hano haravuga ngo kutabukoresha ntabwo ari nishano. Tafadhali reka mvuge ijambo. Kugira ubutunzi ntabwo ari bibi, ntabwo ari n'icyaha, ntabwo ari n'irari, ntabwo ari nishano. Gusa kutabukoresha mu buryo buhesha Imana icyubahiro nibyo bibi ndetse n'icyaha. Kugira ubutunzi si bibi pe, kuba abatunzi no kuba abakungu si bibi, ariko ikibi ni uburyo ubwo butunzi bwawe budahesha Imana iki? Icyubahiro. Ariko abagaragu abatekereza nk'abagaragu b'Imana bazi uburyo bashobora gukoresha iki? Ubwo butunzi bwabo. Reka utangare Luka 16:11 haravuga ngo niba mudakiranutse mubikijwe ubutunzi bubi, niba mudakiranutse mubikijwe ubutunzi bubi. Arandika aravuga ngo ninde uzababitsa ubutunzi bw'ukuri? Niba tudashobora gukiranuka ku butunzi bubi, ubutunzi bubi bavuga ni ubutunzi bwo mu isi. Niba tudashobora kubukiranukaho, ninde wo kubitsa ubutunzi? Imana niyo kubitsa ubutunzi nyakuri, izi ko ubutunzi bwo mu isi utabukiranukaho. Reka nkwereke rero ibyanditswe uburyo bivuga. Ibi tugaragariza ko twe turi ibisonga, twe turi abagaragu b'Imana, dutekereze nk'abagaragu b'Imana, kuko turi ibisonga. Ibyo dufite, ibyo dutunze si ibyacu by'ukuri. Nushaka ureke kubyumva, nushaka ureke kubitahura, nushaka ubinegure, nushaka ureke kubyitaho, ariko icyo nkubwiye neza, ibyo ufite si ibyawe. Twemezanywa n'iki? N'ijambo ry'Imana. Pawulo yandikira ab'Ikorinto igice cya 4 n'umurongo wa 7
avuga gute? Aravuga ngo mbese ninde wabatandukanije n'abandi kandi icyo mufite mutahawe mwaragihawe? Niki gituma mwirata kabatagihawe? Niki dufite tutahawe? Okay, niba twaragihawe kuki twirata kabataragihawe? Imana tubabarire, turi ibisonga, dutekereze nk'abagaragu. Gutekereza nk'abagaragu bisobanura iki? Ni ukumenya ko turi ibisonga, twebwe duhagarariye ibintu by'abandi, titwifate nk'abanyirabyo. Pawulo yandikira ab'Ikorinto urwandiko rwa mbere, aramubwira ngo ese niki dufite tutahawe? Yewe amaso warayahawe, amatwi warayahawe, ubwonko warabuhawe, umutima warawuhawe, amaguru warayahawe, amaboko warayahawe. Nta ruhare na rumwe wagize kugira ngo umere ukomere, nta ruhare wagize kugira ngo usukusa, nta ruhare wagize kugira ngo uramuke. Ni ukuvuga ngo reka kwirata, reka kwirarira, reka gufata kwigira nka nyiri ibintu utari we. Uri isonga, ibyo ni ufite utahawe. Niko Pawulo yandikiye ab'Ikorinto. Abaroma 11 n'umurongo wa 36 haravuga ngo rega byose bikomoka ku Mana, byose bikomoka ku Mana, byose bikomoka ku Mana, byose biheshwa nayo, byose tubiheshwa nayo, byose bigenewe kuba ibyayo, byose bikomoka ku Mana, byose ni ibyayo, byose bigenewe kuba ibyayo. Kubera iki? Niwe chef, niwe nyirabyo, niwe ubitanga, niwe wabiremye, niwe wabiduhaye. Nicyo gituma tudashobora kwiyita kabanyirabyo. Mu izina rya Yesu Kristo tukamenya neza ko turi ibisonga, dukorera Imana. Haleluya. Ni nacyo gituma isi yajijwe, isi mu mwijima, isi yiyitiriye ibitari ibyabo, isi yiyitirira ubwenge atari ubwabo, isi yiyitirira ko bakomeye badakomeye, isi yiyitirira ko yavumbuye itaravumbuye. Dore rero iki cyorezo cyabananiye. Yaba bari abanyabwenge, ubwenge babugenge ari ubwabo, bari gushobora n'iki kibazo. Kubera iki cyabananiye? Nuko bashatse kwiyita ba nyiri ibintu batari ba nyiri n'ibisonga. Usomye hano ikintu cyantangaje ingoma ya mbere, ibice 29 n'umurongo wa 12. Ahantu hasa hanezeza n'umurongo wa 14 haravuga ngo ubutunzi n'icubahiro ni wowe ubitanga kandi ni wowe utegeka byose. Ubutunzi n'icubahiro ni Imana izibitanga, reka kubyiyitirira, wibyiyitirira. Ndakwereka ijambo ry'Imana rikwereka ko atari ibyawe, reka kwiyitirira bitari ibyawe. Wigisonga. Amen, haleluya. Wigisonga kurakorera Imana. Aravuga ngo icubahiro, uyu mwanditsi aravuga ngo ubutunzi n'icubahiro ni wowe ubitanga kandi ni wowe utegeka byose. Icubahiro, icyo cubahiro ufite si cyawe, wagiye mu mwanya wundi yararimo, urashobora kuva mu nda zabujamo. Niko bimeze. Icubahiro si cyawe. Biruke Nebukadinezari umusuma yikubise ku mutima, akurwa mu gihugu aragenda. Kubera iki? Icubahiro yari yacise ngo niwe wacihaye, ariko siwe. Icubahiro ufite n'agateka n'ugusa n'ukumeze tiwabyihaye, wabihawe n'Imana. Uri igisonga, reka kwiyitirira ibitari byawe. Imana idufashe. Noneho rero umurongo wa 14 haravuga ngo ariko nkanje, ngo ni Salomo ari kuvuga, ariko nkanje ndinde n'abantu banje byatuma dushobora gutura tubikunze dutyo rwose, kuko byose ari wowe biturukaho kandi ibyawe akaba ari byo tuguhayeho. Amen, haleluya. Salomo umunyabwenge w'igitangaza wari umukire yaravuze ngo yewe n'abantu banje twariki kugira ngo tuguturire tunezerewe. Ariko avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo ibyawe nibyo tuguhayeho. Salomo yari yaramenye ko ari igisonga, yarazi ko ibyo afite atari ibye. Mu izina rya Yesu Kristo, Imana iguha umwuka wo gutahura no gusobanukirwa. Abantu bo mu isi, abami n'abatware, abakomeye n'aboroheje, bamenye ko ibyo bafite atari ibyabo, babihawe n'iki? N'Imana. N'abajera. Twebwe turabajera. Nta buryo umujera ashobora kwitirira ibintu bye, ibintu ngo nibye. Umujera ntashobora gukora uko ashaka, ngo ibintu abikoresha uko ashaka. Oya, kubera iki? Si nyirabyo. Nicyo gituma haribona twari twitirira ibintu Imana yaturetse. Abantu barindagiye, abantu ko bararindagira, tibaze ejo, ntibazi hirya y'ejo. Niba ari abanyabwenge, kubera iki? Biyitiriye ibitari byabo. Dutekereze nk'iki kabagaragu b'Imana, dutekereze ku Mana. Dutekereje nk'abagaragu b'Imana biduhesha kumenya ko turi iki? Turi bisonga. Yo bavuga ijambo rikomeye mu gice cya mbere umurongo wa 21. Aravuga ngo, avuga ijambo, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye kandi Uwiteka niwe ubitwaye. Izina ry'Uwiteka rishimwe.
ijambo ni igitangaza. Gusobanukirwa ibi ngibi ni ubuntu bw'Imana, ni imbaraga z'igitangaza. Iyo baravuga ngo twavuye mu nda z'abamama ntaco twambaye, bene data bahaye bankurikira, wikwirata, ica bugufi, tekereza Imana, ubaha Imana, tekereza ku mbaraga z'Imana, utekereze ku bushobozi bw'Imana, utekereze ku neza y'Imana, utekereze ku rukundo rw'Imana, utekereze no kugira neza kw'Imana. Umva nkubwiye, ntaco wazanye hano mu isi waje wambaye ubusa. Twese n'aba bategetsi ubona, n'aba bakomeye, ntawavukanye imyenda, abantu bose bavutse bambaye ubusa. Bisobanura iki? Nta kintu twazanye, ntaco na kimwe. Ibyo dufite, amazu ufite, amafaranga ufite, n'ibindi byose ufite, kampani ufite, ziriya zose, nicyo gituma ubona ibihugu bikomakomeye byari bimaze kwishira hejuru, bitagitekereza ku Mana, bisuzugura Imana, babona ko ibintu byose babishoboye. Ni ukubera iki? Batekereje ibintu nk'ibyabo, ariko n'ibisonga. Bari bakwiriye kumenya ko ari iki? Hari ibisonga. Bavuye mu nda ya ba nyina, ntaco bafite ngo tuzasubirayo. Ninde mwari mwabona bashingurana ibintu? Ninde mwabonye bafata amafaranga yiwe yose? Reka mvuga amafaranga niyo yoroheje. Amafaranga afite kuri konti ngo naje gupfa bayamu ntibikunda. Umva nkubibutse kandi ibyo utunze si ibyawe, ibyo utanga nibyo byawe. Uzibuke n'umunsi wo gusezera, iyo baba basezera umuntu tibaza bavuga umutungo usigaye, ariko bazabavuga ibyagize gute ibyo yatanze. Kubera iki? Ibyo yatanze nibyo bye, ibyo watanze nibyo byawe, ibyo ukorera mu Imana nibyo byawe, ibyo ufasha mu mirimo y'Imana nibyo byawe, ibyo ukorera mu mirimo y'Imana nibyo byawe, ibyo utayikorera mu si ibyawe. Kuko umunsi wapfuye uzasubirayo gutyo. Ibuka kuri iki? Turi bisonga. Twebwe turi iki? Turi bisonga. Bisubiremo, umvira ijambo ryumve cyane. Abagaragu batekereza nk'ibisonga aho kwifata kabanyiri ibintu. Twebwe turabagaragu batekereza nk'ibisonga. Dukwiriye gutekereza tukagira aho tugarukira, dukwiriye kuyobora tukagira aho tugarukira. Kubera iki? Ibintu bifite nyirabyo ubigenga, dufite nyirabyo ubitegeka. Yeremiya igice cya 17 n'umurongo wa 11. Yeremiya igice cya 17 n'umurongo wa 11 haravuga ngo umuntu wirundanyaho ubutunzi utari ubukuri n'inkware ibundikira amagi itateye. Umve neza, umuntu wirundaniriza ubutunzi utari ubukuri ngo ameze nka kurya kw'inkware mwibundikira amagi itateye. Ubundi buriya erega buriya tubundikira ibitari bya. Umuntu ari mukwiye kiwegeraho ibintu agaca hirya no hino akibwira ngo nibyo si ibyawe. Kubera iki? Uri igisonga. Tekereza nk'umugaragu w'igisonga, tiwiyitirira ibitari ibyawe. Ngiki kibazo dufite kuri iyi si, niyo ngaruka tugenda tugarukaho. Mwibuke ku ijambo twatangiriyeho mwitangirira igice cya 6 n'umurongo wa 5 ngo imitima y'abantu ngo ikazitekereza gusa ibibi, batekereza ibibi. Ni ukuvuga ngo gutekereza ibibi ntawe wari ukibategeka, ntawe wari ukibagabo, ntawe uri kubabwira. Ariko ndibuka ko umunsi umwe hariho umuririmbyi yaririmbye ngo ntitukire abacu twigenge, twiyobore. Hoya, tidukwiriye kwiyobora, tidufite responsabilité ku bintu byacu nka ba nyirabyo. Yeremiya arahanura abwira Abanyisiraheli, arababwira ati uwirundanyiriza ubutunzi mu buryo butari bwo ngo ameze nka kurya kw'inkware ibundikira amagi atariki itateye. Urebe ko ukundikira ibitateye inshuti yawe. Aravuga ijambo, aravuga ngo amaherezo ubwo butunzi ngo muzamuca mu myanya y'intoki apfe ameze nk'ikiburabwenge. Ngo ubwo butunzi buzamunyura mu ntoki ngo azapfa nk'ikiburabwenge. Hari ahandi mu migani havuga ngo Salomo yavuze ngo ubutunzi bungira amababa, ngo buzabuguruka bukagwa ku muntu, ngo bwaca bugasubira bukagira gute bukabuvaho. Kubera iki? Si wewe nyirabo. Imana irashobora kubugushiraho, bwaca ikabugukuraho bukajya ku wundi, bwakuvaho bukajya ku wundi. Ariko rero reka dutekereze nk'ibisonga, tidutekereze nk'abanyiri ibintu. Oya, reka tugende nk'abatigenga, tugende nk'abafite utuyobora udutegeka. Reka tuvuge, turebe aho tugarukira nk'abafite umuntu ugira ngo tugenga akanwa kacu. Reka turebe aho tugarukira, titurebe bitagira umumaro, kuko aya maso yacu afite uyategeka. Reka twambare uko bikwiriye, tureke kwambara uko dushaka. Kubera iki? Turi bisonga n'umubiri si wacu. Bibiliya niko ivuga, iravuga ngo se ndi munsi ko muri insengero ngo z'umwuka w'Imana. Undi mwanditsi arandika aravuga ngo mutange imibiri yanyu ibitambo bizima. Imana iba muri twe, ibaye muri twe titurabo kwigenga nshuti bavandimwe. Turi bisonga, Imana ikwiriye kudutegeka. Ubutunzi bwawe ufite nibyo twari dusobanura, si ibyawe. Uri igisonga.
uri gisonga korera Imana. Twavuze ngo ubutunzi si bubi, gutunga si bubi, kugwiza ubutunzi si bibi, ni byiza cyane, ariko ngo ni bibi iyo tutadahesha Imana icyubahiro. Ibyo utunze bihesha Imana icyubahiro gute? Cyangwa se bihesha icyubahiro wewe? Icyubahiro Imana yaguhaye mwumva ari cyane. Mu izina rya Yesu Kristo banze umenye kuri igisonga, uje utekereza nk'igisonga, ureke gutekereza nk'iki kanyiri ibintu. Hano ijambo ry'Imana muri Timoteyo wa kabiri, Timoteyo wa mbere tafadhali, Timoteyo wa mbere ibice 6:12 haravuga ngo wihanangiriza abatunzi bo mu by'iki gihe, wihanangiriza abatunzi bo mu by'iki gihe kugira ngo be kwibona cyangwa kwiringira, be kwibona cyangwa kwiringira ubutunzi butari ubwo kwizigirwa, ahubwo biringira Imana iduha byose itimana ngo tubinezererwe. Twihanangiriza abatunzi b'iki gihe ngo boye kwibona kubera iki? Ibintu si ibyanyu. Kubyumva ni ugufashwa n'Imana. Ubwire ibyo ufite byose uri igisonga kibiyoboye, ariko nuri iki? Turi nyiri ibintu, turi nyiri ibintu. Igituma utari nyiri ibintu, umunsi uzava muri uyu mubiri tuzabijyana, uzabisiga. Kubera iki? Turi nyiri ibintu. Gutekereza kabagaragu b'iki b'Imana, gutekereza ku Mana, tubaye abagaragu b'iki b'Imana. Ariko intambwe ya mbere twavuze kugira ngo umuntu utekereza nk'umugaragu w'Imana agira ibitekerezo bitanu, umutima w'isugengwa n'ibitekerezo bitanu. Icyambere nicyo twari kutuvugana, tuvuga ngo umugaragu akwiriye gutekereza nk'igisonga, ntatekereze nkanyiri ibintu. Tugana ku musozo Luka 12:1 haravuga ngo nuko abacira umugani ati hariho umukungu wari ufite imirima irumbuka cyane. Tuvuze imirima ni kuko twavuga amafaranga. Ni umuntu ufite amafaranga menshi, ni umuntu ufite uburyo bwinshi. Noneho aravuga ku murongo wa 17 ngo nuko aribaza mu mutima we ati ndagira nde ko ndafite aho mpunikira imyaka yanje. Aravuga ati imyaka yanje ni myinshi, maze kugwiza amafaranga, mfite amafaranga menshi. Niko bizabimera, umuntu arashobora guhembwa agafata amafaranga menshi, umutima we ukamubwira gutyo, ati none se ko nagize amafaranga ndakora iki? Murongo wa 18 aribwira ati mu mutima rero umva gutekereza, ndabigenza ntya, ndasenya urugarama rwanje nubake urundi runini, abe arimo mpunika imyaka yanje yose n'ibintu byanje. Umutima we uramubwira, aratekereza, kuko mu mutima haratekereza, aravuga ati burya rero ndahindura za konte. Iyo umuntu amaze kugira amafaranga menshi ntazagira konti imwe, azahindura konti, akaja muri beka, yava muri beka akaja muri BGF, yava muri nuko akagenda ahindura. Yewe n'abakomeye ndetse ubutunzi bumwe bakabukura mu gihugu akagira banki hanze. Uyu mugabo niko yavuze ati maze kugira ubutunzi bwinshi, reka ndebe uburyo mpindura ibintu, mpindura uburyo. Umurongo wa 19 haravuga gutya ngo nibwo nzabwira umutima wanje nti mutima ufite ibintu byinshi bibikiwe imyaka myinshi, ngaho ruhuka urye unywe unezere. Umva nawe uyu muntu uburyo yatekereje. Gutekereza ntiyatekereza nk'igisonga ngo amenye ko harimo nyiri ibintu. Noneho ngo aratuvuga ati noneho kubera ko mfite amafaranga, no muri iki gihe turimo hariho abantu baba batekereza ko bafite uburyo, nibongera n'amezi 3 bakongera n'amezi 4 bafite ibyo barya. Yego ufite ibyo urya, ariko umenye ko atari ibyawe, nawe si wowe ubigaba, si ibyawe. Ibyo byo ubimenyeshejwe n'ijambo ry'Imana. Niba hariho abatabifite, yego babifite, ariko Imana irabitaho, Imana irabagaburira, kuko batekereza nk'ibisonga, batekereza yuko ibyo bafite atari ibyabo, bifite ari iby'Imana. Ariko wewe utekereza nk'ibyawe. Umunsi umwe uyu mutunzi, umva umurongo wa 20, Bibiliya iravuga ngo ariko Imana iramubwira iti wa mupfuwe udatekereza nk'igisonga, wa mupfuwe udatekereza ko ibyo ufite atari ibyawe, wa mupfuwe we udatekereza ko ubwo bwenge atari ubwawe, wa mupfuwe we udatekereza ko uwo mubiri atari uwawe, wa mupfuwe we utekereza ko ayo maso atari ayawe, ushaka kureba ibyo ushaka. Tibikunda. Dawidi yavuze ijambo, yaravuze ngo nasezeranye n'aya maso yanje ngo kutazacumura ku Mana. We wayawe ahora areba ibiteye isoni n'ibitahesha Imana icubahiro. Ayo maso sayawe, uri igisonga. Nyirayo azayakubaza. Ako kanwa kawe kirirwa kavuga ibitagira umumaro, ibiteye isoni, uzabazwa. Bibiliya iravuga ngo kila mutatoa ripoti ya maneno aliyosema. Amagambo tuvuga tuzayabazwa. Kubera iki? Turi ibisonga, twoye kuvuga nkaho ari twe banyiri ibintu. Akanwa sakawe tushobora kugenda uko ushaka,
kubera iki tiwigenga ntiwigaba ntiwiremye tiwishize ku isi tiwigize uko umeze oya iyo shusho ufite ndi wayihaye ari wayiguhaye nayo matwi nayo maso nayo maguru nayo maboko tiwabyiha kuko utabaye ikigo kuko utagendesha amavi kuko utagenda upfukama kuko udakwega inda hasi kuko amaboko utagenda amaboko ari hejuru hari wabikoze uwo wabikoze rero je umutekerezaho kandi utekereze nk'umugaragu w'iki w'Imana. Tugera ku musozo twari dusomye muri Luka 12 n'umurongo wa mbere aho twari tuvuze ko hari umutunzi utaratekereje nk'igisonga umutunzi utaratekereje nk'igisonga ngo atekereze ko ibyo afite atari ibye bifite nyirabyo bene data ngo yaravuze ko yahinze ngo amare guhinga ngo areza ngo amare kweza ngo aribaza ngo isi ibintu byanje ndabibika he ngo arasenya aho yari afite ngo yubaka ahandi ngakurya umuntu azahindura amakonte akavuga ati ndava hanjye ahangaha noneho ngo arangiza aravuga ngo azabwira umutima wiwe ngo urye ngo unywe ngo unezerwe ngo kubera iki niko isi imeze niko abisi bameze niko abisi baba batekereza niko isi yarigeze abantu bari bamaze gusuzugura Imana guta Imana ntibari bakiyumvira Imana ntibari bakimenya gukomera kw'Imana ntibari bazi ko n'isi dufite ari Imana yayiduhaye ntawe yisanze ku isi oya ni Imana yadushize ku isi kandi yadushiriyeho ku ntego zayo muribuka ko nababwiye ngo Rick Warren yaravuze ngo nditwiremye twashize ku isi n'Imana titwazanywe kugira ngo twitekerezeho noneho rero uyarangiza aravuga ngo Imana ngo ibwira burya muntu iramubwira ngo wagipfuwe ko wihenda ubutunzi subwawe wagipfuwe kuryama ugasinzira ukagira ngo ejo urashobora kuramukaho wagipfuwe ko wihenda ngo amaboko nayawe sa yawe n'amaguru sa yawe wagipfuwe ko witekereza ko amasara yawe sa yawe wagipfuwe ko amatwi yawe yumva ibyo ushaka kandi atarayawe amaso yawe akareba ibyo ushaka kandi atarayawe akanwa kawe kareba ibyo ushaka kandi sakawe twebwe turi ibisonga aravuga rero ngo umuntu wirundaniriza ibintu ngo ntamenye ko ejo azabyakwa ngo arasa n'uyu mutunzi kuko Imana yamubwiye ngo iri joro ngo urakwa ubuzima bwawe iri joro urapfa ngo nupfa ngo ese ubutunzi buzaba ari ubwawe nshuti bavandimwe twatangiye tuvuga ijambo rivuga ngo Imana iravuga ngo nkeretse karibu ngo umuntu wari ufite imitekerereze ngo itandukanye n'iy'abantu ngo wari ufite umutima utandukanye n'uw'abantu umutima wo gutekereza Imana umutima wo kubaha Imana umutima wo guha agaciro Imana umutima wo gutekereza ko ibyo dufite atari byacu imibereho yacu si yacu ndabasabira gutekereza ku ijambo ry'Imana no gutekereza ku Mana no kwemera kuba umugaragu w'Imana utekereza nk'igisonga ibyo dufite si bya isi n'ibiyuzuyemo Bibiliya bavuga ni iby'Imana nimba ari iby'Imana abantu nibareke kwigira nka ba nyirabyo ariko bigire nk'ibisonga wasimamizi tunasimamia kazi ya Mungu tunasimamia vitu vya Mungu nitutabikora neza ejo tuzabibazwa ndabifuriza kuba abagaragu b'Imana gutekereza nk'abagaragu b'Imana mu gutekereza nk'abagaragu b'Imana ndabifuriza kumva ko ubuzima bwacu atari ubwacu imibereho yacu atari yacu ubutunzi bwacu si ubwacu ni ubwa nyirabwo twebwe turi ibisonga tuzabibazwa ubikoresha gute ese ubutunzi burabukoresha cyangwa urabukoresha niwareka Imana ikakuyobora uzabukoresha ariko nutareka ngo Imana igutegeke uzabukoresha Imana ibafashe Imana ibaheze umugisha kumva no gutahura reka dusangire gusenga Imana kugira ngo umwuka w'Imana bashoboze kumvira ijambo twemere kuba abagaragu batekereza nk'ibisonga titwifate kabanyira ibintu kuko ibintu si byacu data mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye dushimiye igitondo ciza uduhaye Yosefu yatubereye icyitegererezo kuko aho yagiye agera hose yabaye igisonga yakoraga nk'uwayikorera undi kandi ngo akamenya uburyo yifata iyo twemeye kuba ibisonga twitwara neza tuvuga neza tureba ibikwiriye kuko tuba tuzi ko ejo tuzakurikiranwa tuvuga ibikwiriye n'ibitunganye twumva ibikwiriye n'ibitunganye kuko tuzabibazwa ubutunzi biboneka n'ibitaboneka ijambo ry'Imana riravuga ngo ni ubutunzi bwawe k'imitima y'abantu gutekereza k'abagaragu b'Imana kugira ngo dutahure ko turi ibisonga tutari ba nyiri ibintu ibyo dufite ibiboneka n'ibitaboneka n'ibyawe mu izina rya Yesu Kristo Yobu nicyo gituma yavuze ngo twaje mu isi ngo twaje twambaye ubusa tuzayisubiramo ntacu dufite mu izina ry'Imana rihabwa icyubahiro reka dutahure ko ibyo dufite ari ibyawe niho tuzamenya uburyo tubigukoreramo bikaguhesha icyubahiro nawe ukaguha icyubahiro mu butumwa bwiza bwa Yohana haravuga ngo umuntu niyankorera ngo data azamuha icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo ureke tugukorere kugira ngo duhabwe icyubahiro
nawe, kuko ijambo ry'Imana ryavuze ngo n'icubahiro gikomoka iwawe, ni wowe uzutanga icubahiro, ni wowe uzutanga ubutunzi. Kubitangura no kubisobanukirwa tubifashamo n'Umwuka Wera. Abadukurikira bose, abakurikira ijambo ryawe, bahe kumva no gusobanukirwa, Umwuka Wera bafashe. Tubisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.